Sibyari biryoshye se? Byari raho. Mfaka. Bose akorana n'ukihagarariro kabisa. Urabize no muri Marriott baranze. Bahora bamvuga. Shaba kenene nk'abasaze kwenda. Seruge, iyo enerije uri kugenda wiregatisha witakuzura n'igikombe, wayinyweye ukayirangiza. Tugo umuntu abashonje, uze kuvanga amadosiye, umuntu se urabona n'amasaha yo kuvuga ibiryo koko. Kawe mani akazi umuntu agiye gukora aramani kararenze, aka kazi ntabwo wagakora utariye. Katureka ubwo nkureke wirire ishoshe irangiye. Ayo we byiseye bizacamo nta kibazo. Cheers. Yavuze ngo birabambari babasoke, tugire icyo tuvugana. Ntawe ari wigi. Ibyo nakubwiye gukora, ntabyo wakoze, wanze kubikora. Kigiye gukurikira cyiza. Winyegera. Nubaha abanyu ba Amani. Ibyo nakubwiye gukora, ntabyo wakoze, wanze kubikora. Ubwo ikigiye gukurikira urakize. Wamushinze we. Kigiye gukurikira urakize. Winyegera. Nubaha abanyu ba Amani. Ngiye kukwica wamushinze. Life, I'm busy. No, I'm busy.
ujya mu rugo uva mu rugo ujya ku kazi nande yanujuje ako wundi afite boyfriend singo yiste umumbarije kisha tubwire na wagira kwanza ibaze kesha abakobwa dutinya kuvugisha kuko kuna wagize serious ibaze none abahungu sininde mungu amutinyuka buri ashobora kuzagutungura bikakurenga okay nta boyfriend fite case closed ahubwo nibwo bigitangira I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Okay, that's love. You guys are so sweet. Thank you. I hope you like your help. Shana kwikubana ngo kumbuye ngo wabyumva. Ako shagira ko ibintu nk'ibyo kweri. Mese reka nkubaze. Ubu nk'ubu ngubu koko ninde muntu yatwara umwanya wa Donatien. Api. Uwo muntu wawe yaramushize w'isoni. Uwo muntu yatinyuka kujya mu mwanya w'abandi. Yaba ari inkunguzi. Namwifuriza kujya iyo bajya.
Saddam. Nakubwiye ngo ikikwere. Sinavuga ngo ntukumva amagambo y'abantu kwere. Izina ry'Imana mumbabaje. Nese ubwo niwumva umuntu yaje akubwira gutya n'undi akaza. Nese ubundi undi bazana twahuriye. Bazi twarahujwe n'ikizi. Wapima ni ukuri umbabaje Donatien. Urabizi ndagukunda ariko iyo ngibyo rwose umbabaje. Okay. Basi n'uzabyongere. Ahantu ndise. Shabungu siko nibereye muri hoteli. Marriott surahaze. Ni hoteli twa Marriott ubu niho nibereye mba nagiye gufata kacyayi. Shase icyayi cyo mu rugo gisigaye kintera mu nda urumva. Nahisemo kuzanjya kugifatira muri hoteli siko amafaranga nyafite. Nubundi no gupanga kuzanjya gufata ibiryo ubundi nkatanjya ndyama gusa. Ibintu byose nkabifatira muri hoteli nkataha niryamira. Subise shu. Ubwo uzaze ngutembereze mwana nkwereke, nkugurire isutiya yanditseho Toyota. Kandi n'ubwambere wabibonye ndabizi. Sha wanjyanye muri byisi nibajye kukubaza kukubwira ikintu nyine nguhamagariye shawe. Iyo turi kumwe mba numva ntakurekura. Umva nyine. Umva uziko se ngiye kurekura umuzigo. Twende umuhanzi. Ngiye gushyira indirimbo hanze mwana ahubwo nagira ngo uze kuyumva mwana. Kuri radio yitwa Volcano Beat FM. Hariho umujama wanjye mani uri buze gukubitaho indirimbo yanjye ya mbere nziza bya danje. Nagira ngo uze kuyumva, ni wowe nayiririmbiye, urumva, ni wowe nayandikiye, ni wowe ubwira kabisa. N'abo bantu bakuzana utugambo, udutiku, nabo babwire bayumve kabisa ku buryo bibuze kubatera courage. Yo kuramo ku mufuka agakora bakayeketiko. Ndagukunda shu subize. Sha rero ndi kubona sinzi abantu bari kumpamagara bambaza nimba babashobora kuma ibindi byayi. Reka mbitabe ngo ndaza kuvugisha mu kanya sibyo. Oya sha nso twatandukana gutyo none akabizu. Thank you. Love you. Urategukaga ngo nawe umushenzi urimo recording supposed bino biremewe biremewe nyine urashaka kumugurikira mu gino oya ndabikora mana arimo hari bandi bya boss wawe irimo subiza se cyangwa upfura ubwana nimera boss wawe irimo hano subiza se ubu ngo agiye kuzadiringa nanjye Mbaje nko kuvuga ngo haje umwisilamu. Ah, ugende beti arugutegereje. Beti, ndabona umeze neza. Iyi meze neza nafashe imiti niyo yatumye nkamerwa. Okay. Ese ni ngaruka ndagusanga hano?
Roga kuri ryari. Ndiringa nanjye sorry munyangane ndibeshye nime se mu bibire ka twaje muri weekend ariko baravuga ngo ibyo wagombye kuri uyu munsi n'ukabirindiriza ejo ese ko ngiye muri kwe nifite na gahunda ugafitanye gahunda na Anna rero wari hari ibintu bijya kunda kusetsa ugasanga umukobwa ngo afite boyfriend w'umukene ariko urumva ajya kumira kumeye noneho ugasanga none hahundi ubyaranye no muhungu w'umukene uzi ukuntu bari bibazo Nazo kuna mbigiza ni wewe. Sugu mikibazo mbaje atarugushaka kusetsa. None se nibo umuntu umukene. Mukundanye, muhuje karite, muhuje ibintu byose, muhuje ibitekerezo cyo bitwaye. Mhm. Ugushaka kumbira ko umuntu umukene udafite zo karite. Izo ngizo nyine uvuze. Ubu ngaba muruta. Ari ko generation zo media yuko nuko nebishye mu mutwe. Nous sommes des gens qui ont été en train de se faire. Si vous connaissez la vie, vous avez un geste à chaque fois que vous avez un geste. Quoi, Fiona yari yantumye. Wavuze ko atenze kubyuka. Boss kibazo cyangira kizi. Sibyo? Harya ngo ni matera. Yego, ni matera. Muri se wazayiguriye. Nabo nkwishura. Hari ukwezi nkurimo wowe? Yego, wenda na kwezi undimo. None. Kusundi bose undi ubwire wa mukoro cyangwa akabikora. Muri ni bya danje kuba yaza akabikora. Muri amuje mukoro bana. Muri se amazi gihe kinga n'icyo koro bari kureba ibimenyetso baracyahari. Uziko ugushize hari ya nahakuye iryinyo. Uziko nakoro cyo iryinyo. Akurusha gufungwa. Ekareko. Nisoro yombi yombeshwa n'iki? Korpa wanu kandi wakorope ndashaka kwitapi iba ncyashye hakusubye urumva bishoboka witapi ishaje gutyo wayendura ashaje n'abyo n'uzo ngwishurira iki sanga tuno tuno twose tutubenyeza twashize yarashaje mana nakuye abashaje we kuraho ibimenyetso byose bigaragaza ko hari ikintu cyabaye uso reba nk'ayo maraso anga ntago yava rwose nakubiye ako ufite iki kibazo wakigaho byanze hanga amaraso uso nari kuva Umuntu wawe uzankoraho kandi nishakira
Urasekigize. Ariko none uzi yuko izo popage wakora nge nakora nka 400. Nkaziku. Zikunaniye. Bacha umushahara wanje kabisa. Yenze bite nka 400 bite biranye. Okay, bayo. Okay, ngwiro man. Cyangwa biretse. Ngwiro twagiye nzisoze. Nuwo bizanye nago nuzane gusuna hano. Urashaka kunyigerereza? Shuga chini wewe. Twagiye sha. Twagiye. Agashara kawe ndakakuri. Naribi man, naribi. Dasi. Hey. Ubite nka 400 ntaruhuka. Umwana nawe nyine. Atigenda gakye mukoko. Uri kuna twa janga dukina. Isewe kugira umunwa bikumarira iki? Bemwa, sizoje talibre kuryo ubonanwe ne kumuhepereza wowe. Mana ivugisha uko yimba ushaka kukira gasya kariyeri yanjye. Serugenda afite kariyeri y'umuziki. Wewe mutarubizi kariyeri yo nyina ufite niyo gukora mu ngozi abantu ntanikira mana kucyoshye ufite ishyari waje tukaryama mwa I love you sweetie unge mutengira genda na kugenda nabagenda uremera kuza kwana papa wawe Nizo kwisukura mu mana. Ni kure amaso yanjye na habuna. Nyamara ni wibitekerezo bihora. Biragoye ibinci intege ni byinshi nta kizere cyo kugerayo.